Radio umwe uyu munsi turi kwa gatatu tariki 14 z'ukwa 10 2022 muri studio ya Radio umwe muri kumwe nange Esperance Mukashema banyarwanda banyarwanda kazi uyu munsi tariki 14 ukwakira ni umunsi wo kuzirikana imfungwa abanyururu kigereta ya Kigali ibita ngo nabagororwa ariko nabanyururu barafunze baraboshye bari mu kangaratete baricwa n'inzara barakubitwa barakorerwa icarubozo birababaje hari makuru yatugezeho umuntu witwa Kayumba usigaye ayobora gereza ya Mageragere abanyururu nge ndabita abanyururu ntabwo mbita abagororwa uko iyo ugorora umuntu umuha umuco ukamwereka icyo yakoze kitari cyiza ariko si umukubita si kumushyira ku ngoyi si kumwicisha inzara ariko leta ya Kigali ukwifunga twese turabizi uwo rero Kayumba amereye nabi abanyururu bo muri gereza ya Mageragere ni gereza ya Mageragere inkoni irarisha inzara ni nyinshi iyicarubozo nta buhumekero buhari mbere yo kugira ngo dukomeze mbanje gutabariza byihutirwa banyarwanda banyarwanda kazi Deo Mushayidi kuva mu kwezi kwa munani gushize yarakubiswe akubiswe na Kayumba uwo nguwo uyo baragereza ya Mageragere ngo amumena amatwi n'amaso ntashobora kureba ngo yagize infection ku buryo mu matwi ye ngo aturukamo amashyira akaba atabasha no kureba akaba ngo arara hanze ntabwo arara mu nzu iyo ni amakuru bohereje radio umwe bati mutabarize Deo Mushayidi abakunzi ba Deo Mushayidi waharaniye amahoro Deo Mushayidi wapfushije umuryango wose ariko akavuga ati abahutu n'abatutsi bagomba kubana ati ntabwo ko buruta ubundi arahaguruka arabiharanira ariko aza gushimutwa none ubuzima bwe buri mu mazi abira Deo Mushayidi ashobora gupfa kubera ubumuga yatewe n'umuyobozi wa gereza witwa Kayumba birababaje ntabwo ari uwo gusa turatabariza n'abandi turabatabariza Paulus Sabagina umaze iminsi ashimutiwe Dubai akaba atabona ubutabera turatabariza Niyitegeka wazize kwiyamamariza kwa perezida wa Repubulika turatabariza na Kariste Sankara nawe washimuswe umwana warokotse jenoside ari mutoya amaze gupfusha ababyeyi akavuga ati nanze akarengane agahaguruka akavugira abanyarwanda akajya ku karubanda akavuga ati nta kindi nshaka ndashaka urwanda rwa buri munyarwanda aho umuhutu umutwe umututsi bazicara bagasangira bakubaka igihugu buri munyarwanda wese azibonamo muri gereza ya Mageragere haruzuye abanyapolitike ntabwo ariho gusa hari impanga n'ahandi hose mu gihugu noneho rero ubu ngubu haje COVID-19 ubu ntabwo bagisurwa ngo barabibujije barafungiranye muzi ko harimo za kantine izo kantine nazo niza bishoboye bacuruzamo ibintu by'agatsiko by'inyange noneho ushoboye akajya kugura ariko nabyo ni ibintu bigoye muzi ubukene buri mu Rwanda ubukene buteye ubwoba agatsiko kigaruriye iby'igihugu byose none banyarwanda kazi nimuhaguruke tuvugire abanyarwanda bari mu kaga imfungwa zimerewe nabi imfungwa ziratakamba zabuze kivugira zabuze kirengera nakaga n'abari hanze hari abafungishijwe ijisho hari ba Victoire Ingabire hari ba Diane hari Adeline ariko abanyarwanda musubize amaso inyuma twabaye muri leta nyinshi mwigeze mubonaho ababyeyi bambikwa amapingu bagashorwa nk'ihene ababyeyi baruwahwaga barabubahaga bakabaha agaciro ariko mwabonye ukuntu bagiye bakajya gusahura kwa Rwigara bamaze kwasenya babambika amapingu babashoreye imvurigwa bazira yuko bavuze ko umubyeyi wabo asina Paul Rwigara yishwe
no kuri kugeza kuri uyu munsi uwishe rwigarara cyari mwihahamuka ariko Kagame na Nyiramongi nta soni bafite ese iyo bumva ko kugeza n'uyu munsi bavuga ngo uwishe rwigara aracyari mwihahamuka koko nta soni bagira barabasenyeye barabambuye barabibye anone nibo bahindutse abanyabyaha umunyabyaha ninde muri kiriya gihugu ese nongere mbwire Nyiramongi iyo ubonye ababyeyi babafunga kuriya babagaragura kuriya wumva utekereza iki ese ari amapingu babambitse we ntabwo wayambarara amaboko yawe ntabwo yajyaho nabonye uceza ariko ruri abandi rutakwibagiwe ndacyakomeza rero gutabariza abafungwa abanyururu nongere mbivugiye n'abanyururu ntabwo ari abagororwa abari mu makasho abamaze mu imyaka n'imyaka harimo abavuga ngo ngo izo ni interahamwe interahamwe nyanterahamwe ziri hanze interahamwe batangirire kuri uwo mutangire kuri uwo muyobozi wanyu mukuru niyo interahamwe nkuru nabo bari kumwe interahamwe ntabwo zifungwa kuko baba bafite izo icyo bazikeneyeho bazibyaza umusaruro ntabwo rero iyo turufu y'interahamwe mu myaka 26 iyo ngiyo ntabwo igikora banyarwanda banyarwanda kazi muhaguruke muhaguruke mwirinda karengane mushyire hanze ukuri muzazira ukuri Karasira niyo yavuga ati ukuri mbona namwe nimuvuga ukuri uko mukubona ariko cyane cyane mutabarize abafungwa mutabarize abanyururu mu magereza hafi ya yose uko bamerewe kandi ari ziriya nzu nta utajyayo buri wese nta ukingiwe kuba atajyayo ibyo rero mu bakorera bishobora kuzabageraho ariko twebwe kuri radio umwe turatabariza buri muntu wese ufunze gufungwa ntabwo ari kwicwa gufungwa ntabwo ari kwamburwa ubumuntu gufungwa ntabwo ari kugira ngo ube bakugire igikange bagukure mu mwuka bakubuze uburyo none mwarangiza ngo nabagororwa muragorora se ko mwica banyarwanda banyarwanda kazi rero ayo namakuru yihutirwa ntabwo tubatindira nonge gusaba nkomeje direkiteri wa gereza Kayumba gereza ya Mageragere amaraso ya Mushayidi nagira icyaba bazayakubaze umuryango nyarwanda uzi Mushayidi uzi ibyo mwamukoreye Mushayidi nta muvandimwe agira Mushayidi ni nyakamwe ariko twebwe turamuzirikana twebwe turamutekereza ayo maraso rero ya Mushayidi ayo maraso y'imfungwa ayo maraso y'abanyururu izo nzira karengane turazizirikana ariko amaraso ya Mushayidi azabazwe direkiteri wa gereza Kayumba ubu araye hanze amaze iminsi kuva mu kwa munani murimo muramucukurira imva ariko iyo mva namwe ntimuzabura abayibacukurira murakoze rero mukomeze mugira ibihe byiza abanyarwanda banyarwanda kazi mukurikirana radio ubumwe mugira umugoroba mwiza.